Ase barabiguha ariko mwana, Matsiko arabiguha mwana, arabiguha. Ase tuza gato twumvikana, arabiguha. Ase mwana, ikaraguha ibyawe mwana, urashaka iki? Araguha ibyawe mwana. Mani n'amezi kopi. Umva ariko isi ubese wowe nkubazeho. Ase Uzi kuri kurongora mama wawe, ntazo nguha ngizi senkani zanjye zimpe. Mani senkani amasura abiri ntabwo ariyo nakwishyura 50,000. Iyo papa nta kintu. Ase ubu mwari mwavuganye angahe? Twavuga njye arimo kunyaka senkani, ntabwo ndenze 20,000, urumva? 20,000 basi urayafite, basi urayafite. Nayo mfite amatwawe. None se ubundi wowe wamuraranye gute utwo ko nta mafaranga ufite? Mani njye nari nzi ko amafaranga afite, naho nimba yanatwaye tuyiri mu kabari simbizi. Nagiye ku itara njya kugura umukobwa kuko numvaga umubiri wanjye umeze nabi. Buriya noneho njyewe ndamuzana mbura ubwishyu. None njye ndabyutse, twanyweye, namugaburiye buri kimwe cyose, mana ahita Ase nywa mani, koko ibyo telefone. bari bakugushinja we ni ukuri? Mubyiramo ibyanjye. Uyu mugabo twavuganye. Base buretse nyine gato, araguha ibyawe ariko. Amereza ibyanjye. Araguha ibyawe. Twavuganye 50,000. 50,000. Nari maramo 10 mwana. Mani. Umva. Ase we nimba wumva ko mwavuganye senkani wampaye amafaranga. Mani ntabwo amatura abiri ariyo mwishyura 50,000, bro. Gute? Mani mibyo. Ako se mani mwirwana ariko mu muhanda. Ase tuzi ariko baraguha ibyawe. We umva nkubwire. Iki se? Wirwana n'umukobwa ariko mu Mani, muhanda. oya, We wirwana n'umukobwa oya, mu mani, muhanda. cameraman. Ase butuje nyine, tuza Mani, manze ntabwo nkubaze. natuza. Tuza ngiye Namereza nkwibarize. ibyanjye. Wowe reka manze Namereza nkubwire ibyanjye. mani, tuza manze Iki nkubwire. se? Aho ureba nk'ukuntu bahagaritse abantu bose Mani ibyo bangana ntabwo gutya, mani. bindeba, bro. Yaho Ni ukuntu abantu amatelefone bahagaritse yanjye, ni abantu bose kopi yanjye. Shiraho mani, shiraho, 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 shiraho mani, bafate mani, bafate, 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 duci bafate mani, bafate cameraman, birukankane mani, birukankane, bafatire aho ngaho. Matsiko mani, ese bigenze gute? Mani, Bigenze mani, gute? nama telefone yanjye ni kopi Bigenze yanjye, gute mani. se? Bigenze Njye gute? namuraranye mani, none reba yaranyibye. Nama ibyanjye mani. None se bigenze gute? Mani buretse ariko Matsiko, buretse ariko, buretse gato ariko sawazi asa azimye ibice, azimye ibice. Umva nkubaze ariko, umva nkubaze ariko, umva nkubaze mwa. Ariko se buretse. Ase buretse nkubaze nyine, tuza nyine. Tuza, tuza, tuza nkubaze. Byagenze gute mani, bro? Mani njyewe umukobwa namuraranye mani, urumva? Nagenda mugura. Ase byagenze, byatangiye gute se? Dore ukuntu byatangiye. Urumva? Njyewe wa mukobwa nagiye ku itara njya kugura umukobwa kuko numvaga umubiri wanjye umeze nabi. Buriya noneho njyewe ndamuzana mbura ubwishyu. None njye ndabyutse, twanyweye, namugaburiye buri kimwe cyose, mana ahita Ase nywa mani, koko ibyo telefone. bari bakugushinja we ni ukuri? Mubyiramo ibyanjye. Uyu mugabo twavuganye. Base buretse nyine gato, araguha ibyawe ariko. Amereza ibyanjye. Araguha ibyawe. Twavuganye 50,000. 50,000. Nari maramo 10 mwana. Mani. Umva. Ase we nimba wumva ko mwavuganye senkani wampaye amafaranga. Mani ntabwo amatura abiri ariyo mwishyura 50,000, bro. Gute? Mani mibyo. Ako se mani mwirwana ariko mu muhanda. Ase tuzi ariko baraguha ibyawe. We umva nkubwire. Iki se? Wirwana n'umukobwa ariko mu Mani, muhanda. oya, We wirwana n'umukobwa oya, mu mani, muhanda. cameraman. Ase butuje nyine, tuza Mani, manze ntabwo nkubaze. natuza. Tuza ngiye Namereza nkwibarize. ibyanjye. Wowe reka manze Namereza nkubwire ibyanjye. mani, tuza manze Iki nkubwire. se? Aho ureba nk'ukuntu bahagaritse abantu bose Mani ibyo bangana ntabwo gutya, mani. bindeba, bro. Yaho Ni ukuntu amatelefone yanjye, ni kopi yanjye mani. Ase barabiguha ariko mwana, Matsiko, Matsiko arabiguha mwana, arabiguha. Ase tuza gato twumvikana, arabiguha. Ase mani, karaguha ibyawe mwana, urashaka iki? Araguha ibyawe mwana. Mani n'amezi kopi Umva ariko yanjye. isi ubese wowe nkubazeho. Mama wawe. Ase Uzi kuri kurongora mama wawe, ntazo nguha ngizi senkani zanjye zimpe. Mani senkani amasura abiri ntabwo ariyo nakwishyura 50,000. Iyo papa nta kintu. Ase ubundi mwari mwavuganye angahe? Twavuga njye arimo kunyaka senkani, ntabwo ndenze 20,000, urumva? 20,000 basi urayafite, basi urayafite. Nayo mfite amatwawe. None se ubundi wowe wamuraranye gute utwo ko nta mafaranga ufite? Mani njye nari nzi ko amafaranga afite, naho nimba yanatwaye tuyiri mu kabari simbizi. Ngwiki? Njye ndayi. Ase mani, sumva wowe ko Mani amafaranga n'ibyanjye we. Ibyo ni ibiki ariko? Ako se matse, reka njye mbere ukuntu bigenda, reka manze muri bose manze ngaho mbarubwize nk'ukuri. Ase buretse nyine matse arayagu. Ase uri mu biki wowe? Mureka mukubite, mureka mukubite. Wabaye ibyanjye. Wamubyaye kame ibyanjye, bro. Wamubyaye kame. Ase wowe reka nkubaze. Wamubyaye kame reka ibyanjye. Dore ngibi nabyo. N'ibyanjye mani. Ase matse, Wakoze amajyo ni. matse rero ukuntu uri kwiteza abantu ma. Mani, Yagiye yaramwishe. Njye mbwiza ukuri mani Matsi, uri umuntu w'umusitari sibyo? Mani njye barampuruje barambwira ati mani ngwino urebe Matsiko wo mukomediye wawe. Mani ari mu muhanda ari kurwana n'indaya bro, twari turi kwitemberera umunyamakuru wanje n'uwamagaye mani nje nirukanka nsanga mani ugaramye mu muhanda mwana. Mani njye reka nkubwize ukuri sibyo? Urumva dore wowe mani reka kunkoroga mu bwonko, reka kunkoroga mu bwonko. Reka mani Matsiko wowe Matsiko ariko wowe tuza. Akose ntimwarwanye n'ibyahagije. Twanyicishije umusumari. Ase buretse we gato sister tumanze tubitangire. Byatangiye gute? Byari umuhungu nari nibereye ku muhanda. Njye nagiye kwishakira ibiceri by'abana. Umuswera baraje. Yego. Matsiko uretse amashije kuza. Yego. Abaravuze ati umva baby nangahe? Mba ndamubwiye ni senkani. Yego. Ati ubuturo bungahe? Ndamubwiye akamwe. Aragigira. Ndamubwira okay kubera nyine nari narashomwe ndamubwira ati nta kibazo. We senkani ubwo urumva amatura kuko senkani amafaranga abaho. Umva buri muntu n'umurimo we. Dore ngizi ntayo nkwa. None se basi se wamuhaye ya mukuru we telefone zindi wenda basi ukaziguma. Mukuru wanjye bro yanshaka cyane. Mani basi muyamuha. Mani raba none. Ase wowe ariko se Matsi reka nkubaze wari wasinze basi wowe. Wari wasinze. Mani nari nanyweye. Sibyo nari nanyweye. None wowe wishira indaya za senkani gute? Senkani mana zivuze bukeye bro. Matsi bundi we byaranga. Je ni 20,000 namwemereye. 50,000 nibyo yongereyeho mani. Arambwira ngo 10. 10 nyine. Nasi ko wari wemeye 20 kuki wagiye gutanga? Je ni mani nawe mfite mani. Cyane mushiki wawe cyane mama wawe. Genda kugira 10,000 ndajyanywe. Ngizi nanjye ndazitwara. Basi buretse ariko gato. Genda gutiza phone yawe. Mani reka basi gutiza telefone. Nta muntu wahamagara basi. Oya buretse. Ndagukubita ndakwemera. Mani Matsi mutarwanira. Matsi mutarwanira hasi tuza ariko Matsi. Ibaze bagufunze ariko. Ibaze bagufunze. Mani nibashaka bamfunge. Nibashaka bamfunge bro. Ntago ninyagereza. Ntago ninyagereza namereze telefone zanjye mani. Mani akose Matsi kuwa kicucu ariko wa. Matsi. Mani wandi. Mani ako Matsi wagiye kugucucura. Sureba. Mani zikuru ari umugore. Akose kamera nako ziriho mani nako ziriho. Nazimye ziriya kamera mani kuri ibyo bikamera byawe. Mani wazimije ibyo bikamera byawe. Nazimye ziriya kamera. Mani njye kubihorera. Matsi niba Matsi. Ase Matsi wabaye umuntu w'umugabo ariko umwana wabaye umugabo. Wagumye hasi. Nameze telefone zanjye mani. Umukobwa arakubwira ngo ubundi warongoraga nyoko warongoraga. Umva se name telefone basi. Ngende nyugwatirize mu 10,000. Sibyo nareke ingwatirize telefone ba 10,000 mwishyura. Urumva igihe atayima njye ntabwo mva ngaha. Urumva ntabwo mva ngaha. Yariye yanyweye. Icara hano rero icara gato tumanze tuvugane gato. Reka manze nkubaye buretse gato nawe ariko. Buretse gato tumanze tuvugane n'umuntu. Buretse nkubaze mani Matsi mbabura umbwize. Ndakumva mani. Dutangira hano byatangiriye. Ubundi wari uvuye kugira ujye kugura indaya reka ngwanagure mwana. Karanagwanagura. Reba ukuntu nabaye mani bro. Reba ukuntu nabaye. Reba ukuntu umuswera yanyanduje mani. Nyine njyewe kamanze nkubaze ibyo nyine byatangiye gute? Mani dore ko byatangiye mani. Njye nari nibereye mu nzu sibyo? Nibereye iwanjye. Mani njye bitewe n'ukuntu mvaga umubiri umereye nabi sibyo? Ndabatereka nikoze hariya mu gasantere nizanira icyana. Sibyo? Nagiye hari Ako se wowe waretse tukamanza kumva ikibazo cyawe ibintu bikagenda neza. Yego. Hari abakobwa. Buretse nyine nta kibazo nyine turumva. Ako reka tumanze twumva ahantu kuri kuri. Mani. Ase buretse twumva ahantu ariko kuri kuri. Reka tumanze twumva ahantu kuri kuri. Ase ubundi si mwaje mumeze neza mani. Tuwaje tuganira mwana baby. Ako se Matsiko wowe tuza ariko gato. Tuza gato njye manze mubwire mwana buretse wowe buretse. Mani wamba wore gato tumanze tukabera. Njye nta mikino mani. Matsi reka manze njye nkubaze mani. Ndakumva mwana. Muwa muratangiye mugiye ku biciro. Ehe. Twagiye ku biciro. Bara abakobwa. Ase buretse we gato twumva ukuntu ibintu bimeze. Reka twumva ukuntu ibintu bimeze. Urumva bro. Yego. Abara abakobwa batatu bari ku muhanda. Yego. Genda ndabaza nk'umukiriya. Sibyo? Arambwira ati njyewe bamwe bancaga 40. Abandi banca 60. Ndavuga ati mana mu mafaranga kari menshi cyane. Ndamana nanjye ndakumva. Ndi kukumva. Genda mubwira bitewe n'akariro narindimo nananyweye agacupa. Ndamubwira ati wereka tugende ugure icyo kunywa tujya mu kabari mwana. Yariye burusheti yanyweye icyo kunywa nishyuye. Urumva ngiye nkakweka fagitire wagira ubwoba. Mani nateze moto ndamuzana turaryamana nkora ibyo nkora. Sibyo? Mana atambye ati mwari mwavuganye tungaye kuri yose mani. Njyewe twavuganye ubuturu bune. Sibyo bune aguha bungahe yamaye uduturu tubiri mani kamwe noneho navuyeho nanarangije nicyo kirimo no kumbabaza mani njye nicyo kirimo oye buretse nyine tuza ariko gato mani yese nsunikana ku ruhande mani yese nsunikana ku ruhande Matsi guma ngo nawe twumva ukuri kuyo ngo ako sereka we manze nkubaze nagomba ko umukobwa wari wamwemereye amatura ne mani yewe umva. Njyewe mba ndi ku muhanda ndi gushaka ibirayi by'abana banjye. Ibyo rero byo kuza netaho binose n'ibiki ari kwigira. Ndazitwara sengani twavuganye ziravamo. Umva iryo jambo urimo kwangura hano na telefone. Ako se buretse ayo matsiko, buretse wowe gato hari. Buretse tumanze turangize twumve ukuntu ikibazo kimeze. Nase umuntu arabakiza gute? Umuntu arabakiza gute? Uramesha phone zanjye. Ndasiguhesha reka tumanze. Telefone zanjye. Ndatuza. Kuko biri seriye senkani zirimo. Senkani. Njye twavuganye senkani. Ese ni umurima yaguraga, ni umurima yaguraga man. Ni umurima yaguraga. Papa yaguraga nyashi. Man bro, noneho izo nyashi man. Izo nizo wangu iri. Do akirongera shere ongera. Mane ntabwo nabyana. Oya matsiko ari kurebe. Uretse nirebe. Nese senkani zawe nureba ziravamo. Nureba senkani ziravamo. Arimo ariyongera ubu bibaye. Man urumva kureba. None tukigera mu rugo yakaragaga gutya. Yewe nanjye nareba telefone. Ongera. None se ko mbona byahuriye mu bimeze. Ntabwo ndanyurwa mwana ndumva ngiye nyimeze. Ariko mwana rata wowe urumva bino bibazo by'abantu bimeze gute? Wabikemura gute nkawe? Ikibazo cyo nk'abantu nk'abaturage nk'abantu babana mu kagari ka Kiyovu dushaka gukemura ibibazo by'abantu barwana. Barwanye rata wowe uri kubibona gute bino bibazo biranga? Ibi kuko mbibona njyewe ndabona uno mugabo agomba kubaha uriya mudamu kugira ngo ubwubahe bwanyu bwabo n'ubwubahirizanye bigombe gukunda kandi babikurikirane. We matsiko matsiko ariko waretse kurwana, abantu bari kugukemura ibibazo byawe, abantu bari gushaka kugufasha kugukemura ibibazo, ubu se urakomeza kurwana kugira reba nk'iyi noshura mugore afite, reba nk'iyi noshura mugore afite. None se amazi matsiko kamanza nkubwire utisebeje, sibyo? Ndakumva. Utisebeje. Ndakumva. Uretse gato. Ubundi se wowe uratagurika imyenda yawe uri? Byo bindeba nta kibazo. Umugabo arayishaka. Man imyenda yiri mu nzu man ikariso yisize ku buriri bwanjye man. None se genda wakurira kariso yawe mwana. Genda ya kariso yawe ukure hariya ku buriri bwawe. Matsi twamanukana gake gakeya. Matsi twamafata silipa zawe, fata silipa zawe. Komeza umwangaro wawe. Mwana muyinkoniye. Yiyongereye. Matsi tumanuke gato tugende tubiganiraho nk'abantu bakuze, sibyo? Noneho ndakumva mwana. Twebwe tugende. Oya umva nkubwire. Oya umva nkubwire. Oya. Matsi oya wese. Arabiguha ariko arabiguha nyine tugiye kugenda. Tugiye kumanuka ni wanyu. Isifa tugende baguha amafaranga yawe. Sim, wawerekeraho. Matsiko Matsiko warekanye n'ibyo. Tumanuke rata gatoye. Tugende ngwino. Oya ngwino. Ngwino tugende. Ntabwo ubizi ndakura. Bafata inyuma, dufata inyuma mwana. We ngwino. Mwana namwe se nawe ubijemo. Tumanuke gatoya. Nakubwiye ngo yiyongereye. Tugende dutuje gatoya, sibyo? Twebwe reka tugende. Tumanuke hariya hepfo. Ndakumva rwose. Sibyo? Ndakumva. Tugende. Noneho dukemura ibibazo. Kandi yabaye 70. Yabaye 70 nushaka kubimenya. 70 yawe. Basi buretse. 70,000. Buretse.